Ce ce ai tirărit? Continuăm în ziua, joc! E jona la mufaș, nu musniu. Hai nu tai cor. Dar tu mă vii cu la cumbaraga! Vă mugire cu ei. Ije cyo kumpanga cyararangiye. Uriya muhungu ni wawe umufate cyangwa urorere. Sinzongera narimo kongera kumufata. Umva ngubire none. Uramufata cyangwa se muvuna iryinyo. Umva ngubire kwi. Ushobora kubura rimwe kumbuza rimwe wowe kaburise ni byose. We. Ndakora se ni. We. Nakumera. Mushobora kuziba cyangwa se mugafatana mugashwanyagurana. Kaziwe. Tushoye numuntu gusa. Ni bine, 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 umugabo n'uyu uhagaze iruhande ntabwo ari umugabo wawe uyu magaze iruhande ni mama w'umwana we rero n'umugabo wacu mureke wenyine ni umugabo wanyu ariko nanjye n'umwana wanjye John komeza ukore ibyo rero John ni agakira umwana John rekera John, cum e sufere, George Bucur. John, de ce era unga? Ai cum să mă fac gab? Mușoara, gucește ca, ți-am cam mai bășcu ani cu să. Ura, ce ai cătu putinie o? Ia, baba lui. O ai de pupe. Sau John, ce o vor cu ani nu cu să? John, comeza. John, comeza.
parking. My igwe. Bafate he breakfast. Actually. Nonanje kwicuza. Kwa kwinara musize wenejo. Muterana. Basigara hamwe n'uyu mugore. Ah shit. Nina maze kwibagirwa ko ruko twagenje wa? Utabyo. No. Nago nabyibagiwe. Nano ngo narutambyira. Nuko gusa twari twapanze ko turi bitekereza uyu munsi. Gitondo. Ako nago nzi ko turi buzinduke bigeza. Queen. The best friend ones. Tanya ku bicuze. Ngiye guhitamo. So. Aje kubitekereza. Nza gusanga n'ubundi. Nzakomeza kubyicuza. Bituma nabutandukana. Hello. Selfish. Anyway, urafata breakfast cyangwa uri bufata? Waite gwanari. None wapu. Kanje kumureba sibyo? Wasanga afite ibibazo. Yigunze. Hano tuganira. Nende muhoze sibyo? Mukomeze mbwe hafi. Hanyuma. Leta ngaruka. Sanye breakfast. Never. Ndaza tujyane. No. Ntarebe. Hamwe kwigora. Wasigara ntarebe. Arashabye horere. Ndabizi byawe ngo mugiye guhumuriza abakobwa b'inshuti zanyu mu cyumba muri mwenye n'ibiberamo ndabizi. Ntago nakureka bugende wenyine. Ndaza tujyane cyangwa wuze tujyane. Ariko ntago nakureka bugende wenyine. Ni papa umwe wanje n'umugabo wanje mureke n'umugabo wanje kinda labu Emma yego ni papa umwe wanje yego aho bidese twubane wa mugane kwinari mukuru wudi joni nashaka kurungura umunwa cyangwa gufata icyemezo yari imbere ye Nu, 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 Jo, te gusa saburi ya buri ntago buri bwisase nari makuru ntagare bwikorupi. Genda. Baby stop. What the fuck? Ni pamba mu. Ramya we are sorry. Yes, we are sorry. Ariko ni mukene gusobanura. Ramya we are sorry. Just shut up. Ufuka umuturi mubigenze. Turi bumubwire ko twakiriye message iri emergency yuko nzi yacihiye hanyuma tukiruka cyangwa se tumubwire yuko twatewe n'amadayimoni ubundi tukiruka tutabizi seri cyacu ayo my dayoni message ariko boss nta nzi ni nani ukujumva usaba imbabazi kwiza gutangizwa na story story yeah okay Don't get us today. What is your idea? So none of them call because it means they are sincere. You go shut and jack sincere. But then there's any name I hear more. Shop Gamber and Piran go meet you. No, for Gamber's movie was in ego. Nabikoze nk'amasaha atatu yonyine ariko yumvaga ngo ni ubuzima bwanjye bwose ntiyerekeraga kukwira
yararukaga akinera yavuga ko ino ubungubu yabibayemo igihe kigana gutyo cyose atwita umwana amezi icyenda nta mafaranga ahagije afite atari kumwe na papa we basi ngo amufashe ndahakene n'umugabo kuva icyo gihe utangiye kukubaha ako shana numvaga nkufite ishyari cyangwa ukanera umushinya wazaga agati yanjye na se na John ako shana kwinda gukunda sembe ko wagira ngo urimo urashaka kumpropose Man, I'm serious. Kwa n'umwana w'umukobwa muri iyi si wifashe ibintu byose wenyine ukabyara aremeye rero buri buzima ntabwo budi ibintu byose twifuza akuregerageza ukaburwanya kugira ngo ubone ikintu kiri positive babe naramubyaye mushira hanze n'ubuzima ubu ni umuntu nyamuntu ni nawe mbaraga nicyo kintu kimwe imbaraga kandi nkafite responsibility zo kumenya yuko ndamushakiye ikintu cyose kibaho cyiza nyine ubusa ubungubu nabwo ufite bwo kumushaka kuvuga ngo ndamushakire buri kintu cyose akeneye nkubwije ukuri rwa mfite nuko ashaka kuvamo ikigoryi nka se ah man ise ndabizi neza ko abiterwa na nyine ahubwo tukiri kuvuga papa we John turamukorera iki John rero agomba kwitwara nk'umugabo kuko nawe undi muntu uzamukorera biriya biri agomba kwihagararaho cyakoze nibyo reka twigire muri citizen gufatira yo lunch njyewe na hey girlfriends mbonye nyoko kuko ari gucira ingana headphone ubu ngubu noneho wamufata uyu munsi akaba ari busohora hanze njyewe nakwindi turi inshuti sibyo kwindi cyane mu by'ukuri twe tuje aha ngaha gusaba imbabazi yesi ibintu nk'ibyo kandi nimba ukeneye umuntu uri buguhumurize akaguhobera ibintu nk'ibyo humura Jacques ntabwo ari bukore ndi bubikorere twitonde muje gusaba imbabazi zigihe urabizi ubushize tuza nanga twarirukanse turanyanyagira turagusiga kandi aho dukeneye nta kibazo byararangiye ariko twari dufite impamvu nziza kandi yumvikana Jacques ubwira inkuru y'amadayimoni amadayimoni kuno nyine mapoze insitani ikiriho rero ni uko mwebwe mwe mwaplanize gukora sex noneho mubona mbari kujya mu babangamire ntabwo nigeze mbarakarira kandi ibintu byagenze neza nta bufasha bwanyu mbonye rero icyo so ndababariwe you good come on ninja ntari bimwa byose byararangiye ahubwo si twari tugiye kujya kurya mwatujyanye nka mwa mushaka wow biba byari byoroshye uragenda mbaye te ima wanishi yawe kari we yankwira Jack nari yo ku ruhande duhindure twese tugenda twambaye gutya hari ikintu hasi nzi yewe nta kibazo kandi yewe nyine ndasohoka rero ku ruhande ntacyo ntazi ariko Ndebehe? Ya nga mu kabati. Oya, hirya. Wafashe ishati. Fati yo nga mu kabati. Ese mukwira na yo. Ya mukwira. Aya mbaza iki? Uvuze ngo narangije gukoropa no kugusasa. Ni umunota umwe. Ndaje ndebe n'ibyo nakwiye gukora uwabitunganije. Bye bye wakumva studio mistize ni gufasha lunch. None se mu gihe hehe mu gusize ko? Nafasha kuba kubaganira umwana na mama wamujyanye mu nzu. Twiyamare. Cyo mureke kudusiga, mureke kunsiga. John! Bareke. Bagende. Reka izi nshinzi zigende. Yewe ndi mama wawe ndaje ngutekere ibyo byiza biryoshye duce tujye ibihe byiza gusumba ibyo wagiye mama oya aba witi nshinzi ni umugore wanjye na mama w'umwana wanjye utaza kurengera rero jo ushaka kumusuzuguza aba bagore bagahungu mama mama umva ntiwongere kunyita gutyo
nabaye umuntu mukuru mfite umugore mfite n'umwana. Ukunyumva? Wahawe ikaze ariko kuza usandaguza ibyo usanze hoya aho ugomba kububaha nanjye ukanyuma. Ntabwo ngira umwanzuro. Cyangwa uzambwire ntumize inama y'umuryango mvuga ibintu byose waje ugakorera hano. Mvuga ukuntu waje mu cyumba ndyamye n'umugore wanjye. Warangiza ukambwira ngo nirirwe ngukorakora mu birenge njyewe. Nindangiza ngo nirirwe ngukora no mu mutwe. Ariko wari uri kumasa. Ibyo nari imari narabibonye ariko ugukorakora mu cyane ndabyibuka ko wavuze ngo ni byiza kubikora mu gitondo. Ari no kugukorakora mu birenge naba umuhamya wabyo narabyibonye. Narabibonye. Nanjye narabibonye. Wabonye iki? Okay, birahagije. Mu magambo make mama. Igihe kirageze ngo ufate ibintu byawe ujye mu rugo. Ntahoye. Ndavuze ngo ufate ibintu byawe. Ntahoye. Ndavuze ngo. Ntahoye. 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 Ufate ibintu byawe ujye mu rugo. Sohoka ndakurambiwe. Sohoka. Thank you.